Irafatura ariko ntabwo wawushyizemo nawe wawushyizemo umukara ntabwo ujya urajyamo neza ifatura rero nawe turebe gusa nashyizemo gato ibi nibyo wafotoye ntabwo umukara urazamuka neza ntabwo nzimana ariko mbere urabizi ko nta na kimwe yafotora I'm going to go to the house. Kandi ari icyana cyabyaye umugabo aragiye ku rugamba ntuza piki ni umwana wa mukecuru piki ahinda imwe na ntuza ahinda imwe na peyi kuri nyina ariko nyine yamubyaye se yaragiye ku rugamba arangije arabimuhisha rero birangira bamufunguye beri baramufungura icyaha ahubwo aho bimeze beri hari umutipe uri kubimubwira muri gereza ko piki bamwisha piki yarapfuye koko ubwo rero bari buze gufungura uyu piki nyine beri baramufungura najya ku iki cya nyina kiraza kumutuka kimubwire ngo saa mugabo ujya kutebera umwana yanga mugati n'ubutagera igihe